Buri muntu wese agufitiye ideni, ahubwo tekereza uburyo uzamwishyuza. Akenshi ntitubitekerezaho, nyamara ufite ideni nubwo ntawe ukwishyuza. Reka turebe uburyo wakwishyuza ideni buri muntu agufitiye. Icya mbere, shaka ikintu watanga bakaguha amafaranga. Urugero, wa muntu ugendana indobo ucuruza capati, ibitumbuwa n'ibindi. Uyu muntu arabikuzanira ukamuha amafaranga. Rimwe na rimwe ntago uba wabiteganyije ko uri bugure ibyo bintu. Nk'ubu mfashe product yanjye nkagenda nyizengurutsa buri hantu, iyo usanze nyikeneye umpa amafaranga, ubwo ideni ryanjye uba urinyishyuye. Icya kabiri, ubugiraneza. Buri muntu wese agirira undi ideni ryo kugira neza. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ugira neza ukayisanga imbere. Nawe gira neza usigare buri muntu wese agufitiye iryo deni. Njye ndi Dusengumuremyi Emmanuel, aho uri kunyumvira ni kuri D Emmanuel. Kora subscribe niba ubona iyi video ari nziza, tubane n'ubutaha. Nkusaba kuba wayisharinga, ukarayikinga, ugasubscribinga kugira ngo n'ubutaha dukomeze tubane mu buryo bworoshye, mbega uzahita ubona video zanjye. Murakoze.